abatuye umurenge wa Mushubi mu karere ka Nyamagabe bakoze umuganda bahanga umuhanda ujya ku kigo cy'ishuri cya Gasenyi. Abaturage bavuga ko uyu muhanda uzabaruhura imvune bagiraga kandi ukazabafasha no mu buhahirane. Urabona uyu muhanda uvuhara ku iperu kandi aho umuhanda uri kugana ni ku kigo cy'amashuri, hari abana baturuka haruguru hano bajya kwiga batabonaga uburyo bagenda. Umuhanda ni iterambere, ni umutekano, nicyo cyiza cy'uyu muhanda turi gukora nk'abaturage. Nyuma y'umuganda, Perezida wa Sena Berenari Makuza wifatanyije n'abo baturage b'umurenge wa Mushubi asaba buri muturage kugira uruhare mu iterambere ry'u Rwanda, banitabira gahunda zitandukanye zirimo no gutanga ubwisungane mu kwivuza kugira ngo bagire ubuzima bwiza. Kuri uyu muganda mwateguye mukawudutumiramo tugafatanya guhanga umuhanda nk'uriya ufite akamaro kawo, ntabwo uriya byashoboka mudashyize hamwe. Kuba rero mwarabitangiye mugaterwa kiriya kivi ni ikigaragaza neza yuko hano muri Mushubi rangajwe imbere n'ikibateza imbere kandi mwifuza gushyira hamwe mu kunga ubumwe kugira ngo iterambere ryihute. Mu karere ka Nyagatare ho umuganda rusange wakoreye mu murenge wa Karama, aho wibanze ku gusibura rigore no gusiba ibinogo mu muhanda wa Ndego na Gashongaho mu murenge wa Tabagwe. Ni igikorwa cyitabiriwe na bamwe mu badepite bari mu bayobowe na Perezida w'Inteko Ishinga Amategeko umutwe w'abadepite Mukabarise Donatire, aho yasabye aba baturage kurushaho kwitabira ibikorwa by'umuganda ndetse no kwirinda ibiyobyabwenge. Ubundi nk'ibi ngibi biba bikozwe byakagombye kuba bifite ingengo y'imari bigendaho, iyo ariko iyo abaturage babyikoreye amafaranga yakagombye kuba abigendaho ajya gukora ibindi wenda badashoboye, ariko nuko gukorera hamwe nabyo byagize n'uruhare kugira ngo abanyarwanda bashobore gukomeza kunga ubumwe, kuko ibyo bakora byose nibyo babitekerereje, nibyo baba basanze bifite akamaro cyangwa se byihutirwa kurusha ibindi. Iyo babikoreye hamwe rero bibagirira akamaro kandi bituma bagira n'imbaraga zo kugira ngo bakomeze kubibungabunga. Dukomeje n'igikorwa cy'umuganda kandi abaturage bo mu turere twa Kicukiro na Rwamagana bishimira ko bishatsemo ibisubizo bisanira umuhanda Masaka Nyakariro wari umaze imyaka itatu warangiritse. Mu gice cy'akarere ka Rwamagana mu murenge wa Nyakariro bakusanyije amafaranga miliyoni imwe yo kwifashisha mu gikorwa cyo gusana uyu muhanda w'ibirometero bibiri n'igice wari warangiritse ku buryo bukabije ku gice cy'akarere ka Kicukiro. Umuhanda Nyakariro Masaka uhuza akarere ka Kicukiro ndetse na Rwamagana, abaturage bavuga ko bari baratakambye kugira ngo uyu muhanda ukorwe, ariko kuri ubu ngubu bashyizemo imbaraga zabo bakodesha imodoka aho bari kuwutunganya basiba ibyobo, ibinogo ndetse na hose wari warangiritse. Bakaba bishimira ko ubuhahirane bwabo bugiye gutera imbere. Tubonye umuhanda mwiza tuzajya ducamo bitatugoye, tugeza abana ku mashuri, kugeza abarwayi kwa muganga ikabuga, kuri hopitali ya Masaka byatugoraga. Dushaka imashini ikompakta iyingiyi itsindagira, dushaka n'imashini iyi muri mukureba hano inyuma igenda iringaniza umuhanda, hanyuma dushaka n'igenda imena amazi. Wari warangiritse ku buryo yabikabije, nta modoka ntoya iri kitambuka n'amamoto ntiyagitambuka, twagira ikibazo cyo kujyana umuntu kwa muganga bigasaba ko twifashije imodokari nini kandi bidashoboka. Yaba igisubizo cyiza cyane ku baturage. Ubuhahirane hagati y'akarere ka Rwamagana n'akarere ka Kicukiro n'umujyi wa Kigali n'intara y'Iburasirazuba. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Nyakariro mu karere ka Rwamagana David Muhigirwa anabo bagize uruhare rwo gufatanya n'aba baturage batuye umurenge wa Masaka mu karere ka Kicukiro mu gusana uyu muhanda, avuga ko nubwo igice cy'uyu muhanda cyo mu karere ka Rwamagana kingana na kilometero zisaga 9 cyari cyarakozwe, ngo biyemeje gutanga umusanzu n'imbaraga zabo bagafasha abakarere ka Kicukiro baturanye kugira ngo igice cyangiritse gisanwe. Koreshwa n'abantu bavuye Bugesera bajya mu soko rya Kabuga, ndetse hambere hacaga n'abarundi baturuka Burundi bajya mu isoko rya Kabuga, abaturuka Karenge, ariko by'umwihariko Nyakariro. Kubera rero umuhanda wari umaze kumera nabi, abantu ntibari bagishobora uko abana bajya ku ishuri, uko bajya mu isoko, uko bajya akazi mu mujyi wa Kigali bajya mu kazi. Twari twavuze ko turi bugende dupanga n'imiganda idasanzwe mu mezi hagati tudategereje umuganda w'ukwezi, hanyuma tukareba yuko niba imvura yazajya kugwa ahameze nabi dushobora kuba twahagenda. Mu karere ka Gasabo umurenge wa Kinyinya naho abaturage bahanze imihanda mishya ya kilometero 6 ahagenewe imiture mu gishushanyo mbonera, bakemeza ko bizongera agaciro ubutaka bwabo
ndetse bikazafasha mu bikorwa by'ubuhahirane hagati yabo. Kwa nk'ikibanza ubucyaguraga nka miliyoni imwe ubugeshobora kwekuba nk'ishuro 10. Natwe tukazamuka tugakirigita ku ifaranga. Turabona ari byiza ni iterambere yo kugenda ridusatira kuri iyi mihanda. Soya tugenderana n'umuntu ufite imodoka abashe kugenda imodoka ze ayiparike hafi. Umuyobozi w'akarere ka Gasabo wungirije ushinzwe iterambere ry'ubukungu Mbera Bahizire Democratie avuga ko uyu muhanda uje ari igisubizo kuko wunganiye ingengo y'imari y'aka karere. Ugiye gukoresha abarwemeza mirimo basanzwe. Ikilometero kimwe cy'umuhanda cyishyura miliyoni 80 cy'imihanda cy'umuhanda w'ubutaka. None ubu urumva ko tugiye kuzakora ibirometero by'imihanda birahangaha bigera muri bitandatu. Iyo yose ni inkunga y'abaturage babatanze uruhare rwabo kugira ngo ingengo y'imari y'akarere mu byukuri bitanahagije nayo bayunganire. Mu karere ka Rubavu ho hatunganyijwe umuhanda umwe ufite uburebure bungana na kilometero imwe uzahuza umurenge wa Rugerero n'uwa Rubavu. Ariko ubu ngubu ibinogo biri bugabanuke. Ntabwo nzaya ngenda neza ntwari umugenzi neza adahungabana. Umuhanda ugiye kudufasha ibintu byinshi kubera ko kuwugendamo n'amaguru nabyo ni ikibazo n'imodoka ukabona ari ikibazo. Hari harimo imikuku myinshi. Uyu muhanda wadufashije. Umuhanda warimo ibinogo byinshi, amatafari na kujya mu kinombe baragifunze. Kwa kuba wahanyura ugasanga umuhanda wose urafunze. Nyuma y'igikorwa cy'umuganda rusange, umunyamabanga wa leta muri Minisiteri y'Ubutegetsi bw'Igihugu ushinzwe imibereho myiza y'abaturage Dr. Rivera Mukabaramba yasabye abanyarwanda gukumira icyorezo cya Ebola birinda ingendo zitari ngombwa mu bihugu birimo icyo cyorezo harimo n'umujyi wa Goma wo mu gihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Niba hari ikimenyetso agize cyane cyane cy'umuriro ahita ajya kwivuza, ahita ajya kureba umujyanama w'ubuzima umwegereye cyangwa se agahita ajya ku ivuriro rimwegereye. Ubundi tukabasaba ko uretse n'ibyo bimenyetso by'umuriro ariko hari no kubabara umutwe, turasaba umuntu ikimenyetso cya Ebola ko batagomba gukeka wenda ngo ni malaria cyangwa n'iyindi ndwara. Usibye gutunganya imihanda mu bice bitandukanye by'igihugu, umuganda wo kuri wa gatandatu wanaranzwe no gusukura imiyoboro y'amazi ndetse no kubakira abatishoboye ubwiherero. Mu butumwa bwatanzwe nyuma y'umuganda ni imyiteguro y'umunsi mukuru w'umuganura uzizihizwa tariki ya 2 Kanama. Jean Paul Turatsinze, i Kigali.